dutangire twihanganisha abakunzi b'ikipe ya PL twabikomojeho mu kanya kuba ngo ikamyo yari yeretse indi kamyo zazindi zihinga imihanda urumva hari kamyo yari itwayeze ya indi sangu ihinga imihanda urumva hanyuma ni byinshi rero dufite reka tubanze dutangire twihanganisha abakunzi b'ikipe ya PL twabikomojeho mu kanya ko ku mugoroba mu masaha y'ijoro nyine ubwo ikipe ya hagurukaga igeze kabuga ari agatonyiza nyagasambu gutyo yego renze rugende ogake ikipe ubwo itsinda ryaba bakunzi ba PL muri PL zone 1 modoka bari barimo ari zone 1 abafana bose bari bazanye karakapa urumva kariaka bandarole ka zone 1 wabonye kuri modoka ariko bari bakubiyemo hafi 40 batuye amafana karabaje atandukanye yes baje rero kugongana ni kamyo nivuga ngo ikamyo yari yeretse indi kamyo zazindi zihinga imihanda urumva hari kamyo yari itwayeze ya indi sangu ihinga imihanda urumva ubwo ubwo umushoferi nyine yagendaga yahuriranye nayo babisikanya mugiye wenda kuko bigaragara ko na shoferi ashaka kuba harimo ko sinzi nago twenda turabaza cyane songa mbere niba ronda yavuganye nawe sinzi ukuntu byagenze cyane nawe ijwi rira ariko ngiye muri iryo joro rya saa 7 mbajije abo bari bari kumwe bambwiye bati shoferi nawe ashaka kwagize mu burangare kuko iriya modoka ibifite ibirango bya madanja ya matara yahekana ko ifite ikikoreye kiremere iyi mpanuka yabaye ibyo ntabwo wajya kubivuga ngo yageze mu burangare impanuka ni impanuka ntabwo nijoro nayo matara ashaka kumwitura wenda no mu maso nabibone imbere neza oya cyo dushima impanuka yo nuko ntawe wagizemo ikibazo wenda polisi nini ya confirmative uyu nayo ni nayo itatangaza niyo statement yayo urumva rero imodoka yagiye nyine igonga kuri yaki imodoka nyine yikoreye ikubitamo muri parawurize muri ya parawurize y'imbere ibanye n'umubona igenda none yikweshuraho kuri cyacu modoka nyine igenda ikikubaho kituma nyine urwo ruhande rwa rurimo bafana nyine baza kugira ikibazo cyo gukomereka wakomeretse cyane ngo numwe ku mutwe niwe ntekereza ko wari ukiri no mu bitaro abandi n'udukomere tworoheje nk'uwakomeretse ku kuboko we ushobora no kuba yahise yatashye ubwo bambwe batatura bane bari bakomeretse ariko umwe ngo niwe wari wakomeretse cyane hanyuma abandi rero bo ariko ibyago ngo biragwira bahinduye imodoka kabiri wa muntu ngo indi babahaye nayo byaje kugaragara ko ngo yaje kugira ikibazo cy'amatara barongera barahinduye kubageze mu bukeye icyiza ariko ubwo bambutse rusumo icyiza bambutse rusumo ubwo igihe navuganaga na songa mbere yambwiraga ko ngo bari bageze hafi ya kahama kandi ngo bose bari bamaze nubwo wenda hari habayeho guhungabana birumvikana impanuka nawe urumva iyo yabaye abantu bahita bahungabana ariko yambwiraga ko abagiye bari mu mwuka mwiza kandi rwose ngo biteguye gushyigikira ikipe ya PL yabo bakaba ngo bazagerayo ejo nijoro urumva bakashaka nyine aho barara birumvikana bakazari mu mupira ku cyumweru bagahita bahaguruka aho baza bagaruka nyine Kigali ubwo bakazagera hano mu Rwanda nko kuwa gatatu w'icyumweru gitaha tubivuriza urugendo rwiza rero hari ya mihanda bari hatari urumva n'ibikamyo n'imihanda birimo ibikamyo byinshi ibikamyo ura nabyo hari n'igihe ibyo mutanga zajya avuga guhura n'umushoferi w'ikamyo nawe ananiwe maze iminsi ataryama ugasanga ni ibibazo ariko Imana ishimwe ko bose ari amahoro.